Noneho ibintu bikomeje kuba munwa n'akandara, aho wa mukobwa wanyu benshi bita umurezi Biyene, uyu nguyu ngo ni DJ Buriyani, yaje kwiyegurira Umuremyi, aho yagiye kubona akabona ibintu birakaze cyane, nta kundi agomba kubigenza, agomba kwiyegurira Umuremyi ibintu bibashe kuba byagenda neza. Naho umukobwa wanyu ngo ni Jackie aka Jackie w'indaya, nawe mbere y'uko bari bahekeranye bose ngo bagiye kwiyambaza Umuremyi. Izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, uri Imana ikingura ntihagire ukinga, uri Imana ikinga ntihagire ukingura. Ngo ibintu birakomeye cyane muri ino minsi, ngo nta kundi kuntu ngo babigenza badashyizemo kwiyambaza Umuremyi, ngo ibintu byakomeje kuba ibindi bindi. Aba bakobwa ni nyuma y'uko bakubise amasaga menshi agiye atandukanye, bariye urufito rwinshi rugiye rutandukanye, ngo noneho icyaba kigezweho ngo ni ukwiyegurira Umuremyi. Uyu mukobwa wanyu ngo ni Jackie, nawe amaze iminsi yaravuye mu ibohero cyangwa se mu ikomero uko benshi bakunze kubyita muri gereza, ngo dore yuko yari yarakoze ibidega cyangwa amabara amwe, yafashe impeta akajya kuyihamba cyangwa kuyishyingura muri tuwarete. Ibintu byaje kuba agahomamunwa, naho yagize ati akambikana ubusa n'uwo bitaga umukunzi we ngo eke ngo sheri we, ngo wari waje ngo yiyemeje kumurongora umukobwa abagabo bose bananiwe, ngo niwe ugomba kumutereza akamushyira ku murongo akamubyaza abana, ibintu bikaba ibindi bindi. Aza kumunanira hadaciyeho n'amezi abiri. Naho uyu DJ Buriyani we ibyo nawe ngo ntago ari shyashya, dore yuko ngo afite akantu bita agakoperative ngo kajyanye no gufasha abana, naho ako gakoperative ngo ntago gafasha abana nyamuneka, ngo ahubwo ngo ni ubusikama. Nizo nkuru ziri gucicikana hano kuri ino mihanda, ngo ako gakoperative ngo kikorera ubusikama, ngo dore yuko abadiaspora bakubitamo urufito rw'akasamutwe rwinshi cyane, uyu nawe akarukenyera akigendera. Ibi ni iki bakobwa mwakuwe? Ubwo bahuriraga ku rusengero bose hamwe, bose ngo bagiye mu mwuka, ku ndirimbo nyinshi cyane zo kuramya bajya mu mwuka, amarira arameneka, bamwe n'amatatuwaje, abandi n'ikiziriko cy'umusatsi kigera ku mano, ngo bafashijwe, ngo umwuka yabatashye, ngo yabinjiye, ngo bari bagiye no kuvuga mu ndimi. Yewe, iby'aba bakobwa bikomeje kuba agahomamunwa. Bamwe bakomeje kwibaza ati se mama, ni bya bindi bavuga ngo abo ducira imanza nibo bazajya mu ijuru, abo dukeka yuko aribo bazajya mu ijuru bagasigara. Ni agahomamunwa, ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, biracyanadutangaza. Ni muri ubwo buryo tugiye tubageza update nyinshi zigiye zitandukanye, n'izi ngizi ziragenda zizira mu gihe tukimenya ukuri tuhita tubasasanurira tubahereze inkuru uko zakabaye. So guys, nk'ibisanzwe ni bano bakobwa ba DJ Buriyani na Jackie. DJ Buriyani tubibutse yuko benshi nyine bagenda bamwita umurezi Biyene, nubwo njye nabihagarara, ariko nizo nkuru ziri kugenda zivugwa cyangwa se zanavuzwe zigikomeje no kuvugwa. Uyu DJ Buriyani ngo ni umurezi Biyene, n'uyu mukobwa ngo ni Jackie, nawe wagiye uvugwaho ibintu bigiye bitandukanye, dore yuko bimwe abantu bagiye banabyibonera yuko Jackie yagiye gushyingura impeta muri tuwarete, abantu bakabibona ntibabivugaho rumwe, ari nabwo bajyaga kumufunga. So hagati aho ngaho ni inkuru zikomeje kugenda zica ibintu hirya no hino, abantu barimo baribaza ati se barimo bakijijwe cyangwa barimo barabeshya Imana, bari mu biki? Sibye ko bataba bari kubeshya Imana, aribo baba bari kwibeshya gusa. Ndakeka yuko ibyo bakora bari proud yabyo, bakijijwe nyine bya nyabyo, cyangwa bafite utundi tuntu bari kwiyigira. Ibyo ngibyo ntabwo twabitinda kuko Imana nizo ukuntu igomba gutwara abantu bayo. Niba bakijijwe ni byiza, niba batakijijwe ubwo ni uko nguko. Ikindi kintu cyatumye abantu bibaza ku bintu nk'ibyo ngibyo, barebaga DJ Buriyani na wa musatsi we n'ikiziriko kigeze hano hasi, bakibaza ati se ibi bintu byo ni ibiki? Nabyo ntibabyumvikaneho neza. Bareba Jackie n'amaherena mu mazuru, ni ibintu nk'ibyo, ukibaza ngo ni ibiki? So ni ibiri kuri ino mihanda, ni ibyagaragaye. Nibyo turi kugenda tubatangariza, dore yuko uko bukeye n'uko bwije cyangwa buri kanya inkuru zisohoka umusubirizo, ariko natwe tubaho umusubirizo ku wundi. So mu kanya gato rero turaje turabagezaho n'izindi. Wowe utarakora subscribe waba uri gucikanwa, nyamuneka kora subscribe kugira ngo ibintu bigende neza.